Ikaze kuri we tugiye kubana muri za nkuru zacu zitangaje tuba twagiye tubasomera mu binyamakuru bijye bitandukanye kugira ngo tuzibasangize hano kuri Top 22 Media. Niba utarakora subscribe yikore kugira ngo tujye tubana mu biganiro byose unakoreye na share kugira ngo tubane neza. Ndabigushimiye wowe wabikoze. Inkuru zacu reka tuzihere ku nkuru y'akababaro ndetse tunihanganisha umuryango wo mu murenge wa Kanjongo mu karere ka Nyamasheke ho mu burengerazuba bw'u Rwanda. Haturutse inkuru ibabaje aho umwana w'imyaka 3 n'igice yariwe n'ingurube yo mu rugo kugeza imuhitanye. Ebyiyi inkuru yica mugongo byabiriye mu mudugudu wa Maseka ho mu kagari ka Kibogora ku mugoroba ku itariki ya 28 Gushyingo 2022 mu masaha y'umugoroba. Kuri iyo tariki nibwo ingurube yasenye uruzitiro rwanzwe bamo yinjira mu nzu iryo umwana w'umukobwa wari wenyine ubwo ababyeyi be bari bagiye mu kazi ndetse n'umukozi wari wamusize aho amuryamishije ajya hanze y'urugo. Amakuru avuga ko iyi ngurube yariye umwana ibice byose by'umutwe ndetse irya no kuboko kw'iburyo. Ababyeyi be batashye basanga yitabye Imana. Mana yanjye ingurube kweri. Nakundi nibihangane disi. Naho ikirunga kinini mu bugari ku isi cyatangiye kuruka nyuma y'imyaka hafi isaga 40 gituje kirwa Mauna Loa cyo muri Hawaii. Ikigo gishinzwe ubumenyi bw'isi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika USGS mu magambo y'imine cyatangaje ko ibintu bishobora guhinduka umuntu uto wari wose nabwo haratangwa itegeko ryo kwimura abantu bagituriye ndetse gishobora guteza ibyago byinshi kuri iyi shuro. Kugeza ubu amazuka ava mu nda yacyo nabwo arasakara mu mpande kuko akitegeye mu mutwe wacyo ariko abaturage basabwe kuba maso. Iki kirunga gifite uburebure bwa metero 4,469 hejuru y'inyanja kikagira ubugari bwa kilometero kare 5,179. Cyatangiye kuruka nyuma y'ibimenyetso kimaze iminsi gitanga birimo imitingito n'imyotsi yazamukagamo. Mauna Loa iherereye muri pariki y'igihugu y'ibirunga ya Hawaii, ifata igice kinini cya Big Island. Mauna Loa imaze kuruka inshuro zisaga 36 guhera mu mwaka 1843. Iruka riheruka ryabaye ni mu mwaka w'1984 ryohereza amazoka muri kilometero 8. Umugabo wirwa Giona Chino Poma bamwe bita Jack waryohewe n'umunsi udasanzwe kuzuza imyaka 100 yiziza muri Dallas Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu musaza yazirikanwe n'umukobwa we umukunda kubi amufasha kwiziza isabukuru ye y'ikinyejana maze ku isi mu buryo bwihariye ari kumwe n'abakobwa bashimisha abagabo bazwi ku kazi n'abamasozi. Dina umukobwa w'uyu musaza yavuze ko azi neza ko sakunda ibintu bibiri ku isi birimo abagore ndetse n'amabere yabo muri rusange. Bityo rero abakobwa yamushakiye ngo n'abanyamwuga batumye agera akanyamuneza ku munsi we kandi kose yishimye cyane. Ibi kandi akaba yarabihitiyemo uyu musaza nka surprise idasanzwe ari we se kuko azi neza ko na myaka myinshi asigaje byibuze ngo ariko iyo asigaje ayishimemo. Umugore w'uyu musaza hakaba hashize imyaka 12 yitabye Imana kandi uyu musaza na wundi mugore yongeye kuba yashaka. Banyiri kabari bazwiho gutanga ibyishimo by'umurengera bizwiho uruhare rw'abanyamwuga b'amasuzi babwiye uyu mukambwe ko igihe cyose azifuza yasubirayo kubuntu ni promosiyo bamuhaye. Muri Nigeria umwana w'umuhungu ufite imyaka 16 arashinjwa ndetse akurikiranyweho gufata ku ngufu umugore wa mukuru we akamusamajya ndetse n'abandi bagore 9 bose. Kuwa gatanu w'icyumweru tariki ya 11 Ugushyingo nibwo ukekwaho icyaha yagejejwe imbere y'abanyamakuru. Bivugwa ko ukekwa icyaha cyo gufata ku ngufu umugore wa mukuru we yabikoze ubwo mukuru we atarahari. Bivugwa ko uyu musore yinjiye mu cyumba cya mukuru we abona ko umugore yambaye ubusa kandi asinziriye ndetse ahita amusimbukira hejuru amwiba umugono aramucuma cuma amusambanyirizaho. Mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru uyu mwana yemeye ko yakoze icyo cyaha hanyuma yemera ko yasambanyije ku gahato abandi bakobwa 9 ahirwa Ondo aha muri kano gace ngo yasambanyirije abakobwa bamwe muri bo bafite imyaka 19 ndetse na 25. Tekinike ye yari iyihe? Yabikoraga ati ngo nijoro yajyaga mu byumba byabo agatangira kuryamana nabo. Nabwo ngo yakoreshaga imbunda
cyangwa ibyuma kugira ngo abakangishe ngo rimwe na rimwe ngo yarabafataga bakamukubita bakamureka akagenda. Uyu mwana kandi yigize no gufungwa mbere azira kwibaritiro 25 z'amavuta y'imikindo. Mu gikombe cy'isi kiri kubera muri Katari ubwo Brazil yakinaga hari hacicikanye ku mbuga nkoranyambaga ifoto y'umunya Brazil kazi wari waje kwifanira ikipe y'igihugu cye akaza yambaye buri buriya bunuje pe. Iyi foto y'umukobwa w'ikizungerezi wihebeye ikipe ya Brazil aho yagiye kuyifana yambaye ubusa ariko imyanya ye yibanga ayitamirizaho amarangi afite amabara nayo ikipe y'igihugu ya Brazil yambara. Ebi ababikora babikora rwihishwa kuko kirazira kikazirizwa hano muri Katari kwambara ni wikwize. Mwakoze kubana natwe reka dusubire. Nge Dashizimana Emmy Shalom.